Ngo ok, murakaza neza kuri YouTube channel Nyine Official, kozi na mungu wanyu Iradukunda Jiva. Umwana bita Exosi. Exosi ni umwana wagiye muri Chelsea Foundation, gusa uyu mwana we afite impano irenze abari abantu bose mbona muri Chelsea Foundation. Afite impano yo kubyina, kuririmba, afite n'impano yo kuvugira, yo kuvuga amazina y'inka nyine. Ni umwana ushaka kujya gusabira umugeni niba mukwime kabisa. Uyu mwana rero turaza kumugarukaho, gusa reka duhere kuri iyi nkuru ya Bruce Melody nabategura. Ubundi Bruce Melody, nk'uko mumaze iminsi mubyumva, Bruce Melody biriya bintu yavugiye hari imbere ya His Excellency Paul Kagame, akavuga ati koko Abanyarwanda urubyiruko tubasha kuhauploadinga video zikanarebwa cyane, gusa ntitubone ayo mafaranga natwe nyine avuye kuri social media, tukabona amafaranga ya advertisement nyine gusa yo kwamamaza gusa. Avuga n'ikintu bisaba nyine. Minisitiri nawe araza abisobanura, avuga ati bisaba ibintu bitatu. Icya nyuma nyine namwe mwarabyumvishe. Ibi bintu rero ngiye icyo nagira ngo tubiganireho, ibi bintu ni ibintu byahaye Bruce Melody abakunzi benshi bavuye kuri Bruce Melody, kuri uriya bahanganye bita Tiger B. Usibye ko batanahanganye, Bruce Melody amagambo akoresha nyine wavuga ko ni umugisha Imana yabahaye byo kuvuga ati kuba bakorana, kuba bafite umuhanzi ukomeye nka Tiger B, ndetse na Tiger B akunda kugenda bivuga ati ko Bruce Melody nawe ari umuntu ukomeye. Ntabwo bose nyine bapfa kuvuga ati ngo oya, ni abantu bafashanya bashyize hamwe. Gusa nyine ibi ngibi Bruce Melody yakoze byo kutuvugira urubyiruko, monetization, byamuhaye abafana benshi cyane n'abatamukuragaho inkuru, abari baragiye bavuga ati Bruce Melody wapi, njyewe uyu nguyu twamukora. Gusa nyine bagiye babona ko ari umuntu usanzwe, ni umuntu wituriza upawa nyine, agakora ibintu byiwe mu gihe cya nyacyo kandi byiza. Ubwo rero ibyo ni ibyaranze iki cyumweru. Bruce Melody nyine yadufashije cyane kabisa. Nitugaruka kuri Exos nawe, uyu mwana Exos rero kugaragara mu bukwe bwa Miki cyangwa se mu birori byo gukwa bya Miki na Ga Promoter ni ibintu bikomeye cyane, mutazabira kuri mukabikinisha. Oya, ni ibintu bikomeye cyane. Yari yitamiye amasitari barenze cyane, bande bose mwarababonye, ba Killaman, ba Aisha, ba mwarababonye nyine benshi, ba Nyambo, ba Anita Pendo, abantu benshi muzi barenze mu Rwanda, banuza na ba buri nguni na ba buri kantu bose bari bahari. Rero ibi ni ibintu byakomeje gupushinga uriya mwana, bamuha amafaranga, baramuhembye nyine, ni ibintu byiza cyane. Uriya mwana Exhaust nanjye naramwemeye byibuze, ariko mbasigiremo akavidewo ka Exhaust mukarebe, ni akavidewo keza cyane. Wamwegukanye nuko bageni bahire. Rero iyi ni impano yanjye nk'umutahira, nuko ba cameraman bakora akazi kabo ko kufotora beza nigora, kandi ino foto wayijyana kuri banki bakaguha inguzanyo rwose. Nuko bageni bahire rero, munkunde murebane mu maso, nanjye mundebe. Mubyeyi rero, abo bageni bacu mbarebye mu maso, babonyemo akana mu jisho, babonyemo fils na fillette, Jules na Gisele, ariko ntibashaka bazabyare na Joseph. Nuko ariko nibankundira baze gusomana, ko gusomana kubi ni ukw'ibinyabiziga. Nuko mubyeyi rero, kuri ubu izina ryanjye ntirigoye, nsigaye nitwa Sa. Uribaza uti Sa ni ukuvuga iki? Bundi njye naravutse banyita Nsengumukiza Exose. Ubwo mvukira hafi y'isoko na centre de santé, iwacu haka hafi y'urukasumba, urumva byose ni sisuso sase. Ubwo binjira mu maraso no mu isokororo. Burya mu gisirikare ndi umusivili, singiye kwirarira, ariko nawe uzambonera muri Air Force. Ubwo rero nk'iyo ndi mu bitaramo nk'ibi, amapeti yanjye agenda yiyongera uko mbishatse. Ubwo ngeze kuri iyo tanaje, nari mu kuneka imiti bakundanye kubimva Igifaransa, commandant de brigade de l'amour. Ni mubyeyi rero, mbere yuko nanzura igitaramo, muraza kunkundira mbanze mbakoresha ikizamini kugira ndebe nimba hari umuntu waje afite ishyari, mbasohore hanze ajye kurinda imodoka. Nuko abageni bacu bazakundane. Ibyo ngiye kuvuga muraza kunkunda mujye mwongeraho paka, kugira ndaza kurebamo abafite ishyari tubasohore hanze. Nuko abageni bacu bazakundane, bafashanye, bakira abashyitsi, barera abana babo. Murakoze, muragitsinda 150%. Ariko ntabwo wamvuguruza. Ubwo rero mubyeyi, urabizi ibitugu by'abatahira biba byarikoreye imitavu, niba bikibasha kwikorera icyo kunywa. Ubwo rero uraza kunkundira, ndabizi sinkugoye, uraza kunkundira mbanze nihitiremo, nzane wa mwari mwiza utanywa ahubwo umwaza umwanda, abanza ngereze mu rwuri. Nuko mubyeyi rero, hano nabonye umwari mwiza utanywa ahubwo umwaza umwanda, uraza kunkundira ungereze mu rwuri. Mubyeyi, murabona turangana, nanjye ubutanzagaruka. Nuko murakoze, murakabyara. Havumera inka yewe, rwema we, havumera inka yewe. Ndabakunda cyane rero, nta muhungu wanyu dukunda Jiva, kugira ngo subscribe. Ciao ciao, nagarutse noneho ngiye kuba video nyinshi kandi nziza.